Aha hagana saa munani z'amanywa nibwo mu karere ka Ruhango mu kagari ka Tambwe humvikanye amakimbirane adasanzwe hagati y'umugabo n'umugore bashyamiranye kugeza umwe yashatse gufata umuhoro ngo gutemeshe mugenzi we maze amwambura ubuzima. Abaturage bagatabarira hafi uyu mugabo akaza kumufata ataratemesha umugore w'umuhoro. Uyu mugore witwa Uzamukunda Vestine ubwo yaganiraga na BTN TV yavuze ko ngo ikibazo cy'amakimbirane n'umugabo we kimaze igihe kirekire bitewe n'uko ngo umugabo we ngo ajya amukubita ndetse akamukora n'irindi hohoterwa rishingiye ku mitungo. Ibyatumye ngaza kurambirwa inkoni z'uyu mugabo witwa Nsanzabera Emmanuel maze ngakaza kwahukana we n'abana babyaranye. Tugirana ikibazo mbona dufitanye amakimbirane aho ransereza n'umuryango we. Navuga na kugira ngo umuntu agumye ansereze kuko dufitanye amakimbirane reka muhunge muve mu maso. Twahanye kuko ntabwo ibyo mpinze mbiryo. Arabisesagwa akabigurisha akambwira ngo nanjye nzajya guhinga iwacu. Icyo kintu turi gupfa. Nubeje ndi twagurishije imyumbati. Mukugurisha sina naramukurikiye arambwira ngo ntagarimba ati iwacu ndi kugurisha uri muvi inyuma. Uyu mugore avuga ko ngo yaje gutungurwa ahagana saa munani z'amanywa. Umugabo we ngamusanga aho yahukaniye maze ngasanga batetse ngafata umugeri aho kubita inkono y'ibishyimbo bari batetse. Ubundi ngatangira kumukubita kugeza ubwo ngo yabonye atangiye gufata umuhoro ashaka kumutemesha. Uyu mugore ngo yaje kuvuza induru yirukira mu nzu ariko inzugi zose nazo yaje kuzitemagura ashaka kumutema. Kubw'amahirwe ngo uyu mugore yaje gutabarwa na bamwe mu baturage ndetse n'inzego z'umutekano. Uyu munsi ku manywa nka saa munani nari nshyizeho inkono y'ibishyimbo ari ngiyi hano maze kuyishyiraho njya gutoragura iwe nagiye kubona mbona umuntu afite umuhoro arimo aragenda awuzunguza njye nahise ngenda nca inyuma y'urugo ndirukanka mbwira uno musaza muzehe wari uri hakurya navuga nti dore umugabo wanjye aranteye afite umuhoro aje kuntema. Ubwo muzehe nawe yahise yirukanka ajya kureba uyu mugabo nyir'inzu wa muntu wacumbikiye tubagiye kumutema. Nyir'inzu yahise aza nyir'inzu nyine yahise atabara arazana nagiye kurana na bamukuru w'umudugudu ndababura nyine ngo n'abaturage nabo bahita batabara baraza. Yewe umugore yantabaje nigeze haruguru y'urugo arabwira ati umugabo yanteye n'umuhoro noneho mbirebye ndavuga nti singiye guhangana n'umuntu njya gutabaza umuntu wamucumbikiye ngwino ukizira ntambara iri iwawe ahubwo zagende ariko n'abandi bantu bahise bahagera benshi cyane n'isafuriya y'ibiryo yaratekeye abana yayimeze dore ibishyimbo birwize aha ngaha yagiye kuntema se umuhoro singuye yawufite njyewe numva ko n'ubundi muntu nimba mushwanye ukamuha umutuzo ukamuhunga yakwiye kukwihorera ariko urabona ko we akinkurikiranye nicyo kibazo mfite. Uyu Nsanzabera Emmanuel watungaga agatoki n'umugore gushaka kumutemesha umuhoro ariko tumubajije yaje kubihakana ahubwo avuga ko ngo mu by'ukuri yari agiye gucyura umugore bari bamaze igihe kinini batabana. Ibyo avuga ko ngo kugeza na n'ubu akimukunda n'ubwo umugore we ngo yamwanze. Akavuga ko ngo ibyo gukoresha umuhoro atari kumutemesha ahubwo ngo yaravuye kuwukoresha imirimo ijyanye n'ubuhinzi. Ibyo avuga yuko ngo ari akagambane yakorewe na bamwe mu baturage batuye muri aka gace. Urumva ngiye gutera imyumbati ntabwo rugiye kumutemesha ariko ndarengana aho ngiye gucyura warugiye gucyura n'umugore wanjye bisezerana ngo niyereka ngiye gucyura umugore nubwo yana wenda ari kugenda anyurira byinshi mu ruhame kuba njyenyine nubwo imana ndumva ari ikibazo kiremereye cyane. Uyu Nsanzabera yahise afatwa na bamwe mu bashinzwe umutekano muri aka kagari maze bamujyana ku kagari ka Tambwe afite uyu muhoro ngo yashakaga gutemesha umugore we ndetse ngo n'inkono y'ibishyimbo yaje ateragura imigeri. Aba ni bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo mu by'ukuri uyu mugabo ibyo avuga byose ngo ari ukubeshya ngo nimba yaragiye gucyura ntabwo yaragakwiye kwitwaza umuhoro. Ntabwo umugore acyuzwa umuhoro hari uburyo bubaho bwo kuganiza umugore neza twese bitubaho umugore akakunanira umugabo akananira umugore ariko byanze bikunze mukabishyikiriza amategeko abishinzwe. Haba Vestina ndetse na bamwe mu baturage batuye muri aka gace basaba ko leta yakoroshya gatanya ku baturage bamaze kugirana amakimbirane nk'aya abifuza gutandukana bakabatandukanya hakiri kare kuko ngo abenshi muri bo harye ngo bitwaza ko gatanya ikunze gutinda ubundi bagahotera abo bashakanye cyangwa se bikabaviramo kubambura ubuzima. Leta izatworoheze mu bantu basezeranye kubona gatanya bitworohere umugabo yo kuzatwica gutya kuko atwica gutya akavuga ngo nujya kuregera gatanya ngo ntuzapfa kuyibona vuba izatworohereze kuyibona babyoroshye nitubona umugabo atunane cyangwa n'umugore ndakunanira ugende baguhe gatanya bitagoranye
tarukanye nawe ashaka ni nunda ashaka kunje ari uburyo ubana n'umuntu ukabona guhenda henda byanze ukabona kumvikana byanze bazahana gatanya mu buryo bworoheje kugira ngo uwo muntu akugira ngo amwishe rimwe buri aba yatera igitero cya saa munani z'amanywa izuba riva yagenda akamuha gatanya ubuzima bugakomeza bw'uko umugabo n'ubwo kumugore bugakomeza Ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone avugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Mutabazi Harrison maze tumubaza nimba mu by'ukuri inkiko zijya zitinda guha abaturage bifuza ubutane aza kwihakana ahubwo akavuga ko ngo binyura mu mategeko atandukanye dore ko nga kenshi na kenshi ahubwo usanga n'inkiko ziba ziri kunga aba baturage kugira ngo basubirane ku rutuko batana hashingiye ku itegeko harimo inzira zigomba ku kubahirizwa ziteganywa n'amategeko ko ku nshuro ya mbere umucyamanza agerageza kubanza kuwonga akagerageza kubabwira ububi buri mu gutandukana ingaruka zo gutandukana n'ibindi yabwira ko mutakwiyunga ku kanya akabaha amezi nk'atatu Muri aka karere ka Ruhango akunze kumvikana amakimbirane nk'aya hirya no hino mu miryango ifitanye amakimbirane ibikunze guteza ibibazo bya hato na hato ugasanga benshi mu baturage bakunze kwahurira ubuzima bitewe n'aya makimbirane ariko nanone benshi mu baturage bakunze gusaba ko leta yakoroshya gatanya kubifuza gutandukana bitarateza ibindi bibazo bikunze kugaragara mu gutinda gutanga gatanya iyi ni BTN TV Njendi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu kagari ka Tambwe ndi mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo Impamvu mbona bagifite imbaraga nkeya ni imyumvire uko bumva wenda bumva ko umuntu utanga amaraso ari umuntu wariye neza cyangwa se bakumva bitabareba cyase kuko bumva batazayakenera kandi ibi ni bimwe mu byatangajwe n'urubyiruko bagaragaza ko hagikenewe gusobanukirwa ngo bagire amakuru ahagije ku itangwa ry'amaraso ubwo ikigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC kimyuje mu ishami ryacyo ryo gutanga amaraso NCBT batangije ku mugaragaro ubukangurambaga hashyirwaho itsinda ry'abagira neza ryiswe Intwari Club 25 rigizwe nabiyemeje gutanga amaraso bamwe mu mashami gituma datanga amaraso ni ukugira ubwoba akenshi bagira ubwoba bwo kuvuga wenda ni ntanga amaraso nshobora kurwara hari ibihuha bivuga ngo nutanga amaraso gusarwara ngo epetansiyo ngo ndakomeza kuyatanga cyangwa se ibindi bintu gusa ingenzi n'ubwoba ikindi nanone nuko bumva ko nta yindi nyungu se ni amafaranga bari buduhe naki ukumva ko batari butanga amaraso ubutumwa nahereza urubyiruko bagenzi banjye ni ukutagira ubwoba bagatanga amaraso bagafasha kuko nawe isaha n'isaha hagiye azakenera ubwo bufasha akenewe nawe guhabwa ayo maraso mu by'ukuri ngende kuko niyumva numva ni ibintu byiza ni ibintu nkora mbikunze kuko numva ni uburyo bwiza bwo gutanga umusanzu wanjye mu kubaka igihugu no kugira abo mu by'ukuri impesha ubuzima baba bagiye kububura cyangwa se baba bagiye kwibagirana bukaba ari uburyo bwiza rero ni n'impamvu mbikunda yuko hari abantu baba byibura bagira ubuzima bwiza cyangwa se bongera bagasubizwamo intege kubera ko babonye amaraso yaturutse ku bagira neza batandukanye Dr. Muyomba Thomas uhagarariye agashami gashinzwe gutanga amaraso mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC agaragaza ko bagiye gukomeza ubukangurambaga muri gahunda yo gutanga amaraso mu gufasha abayakeneye mbere buriya abantu bagira umutima mwiza wo gutabara baba mu ngeri zose baba mu bakuze no mu bakiri batoya imbogamizi ikunze gutuma rimwe na rimwe abajene badatanga amaraso ni ukubura amakuru ariko ubukangurambaga nk'ubu icyo wabugamije ni ugutanga aya makuru kugira ngo bamenye ko byibuze n'icyo gikorwa gikorwa ikindi cya kabiri rimwe na rimwe hari abagira inzitizi zo kubona uburyo bwo kuva aho bari bajyaho ibikorwa byo gutanga amaraso bibarizwa cyane cyane buriya abajene usanga ari abantu rimwe na rimwe badafite n'ubushobozi bakirimo kwiyubaka so izo ngamba rero ingamba zigamije gutuma ikibazo nk'icyo ngicyo cyo kwegereza serivisi zo gutanga amaraso abakeneye kuyatanga nazo zararebwe ndetse mu minsi ya vuba muzabona uburyo bwashyizweho bwa bisi hari uburyo bwo kuzazimurika ku mugaragaro ariko
ni uburyo bwo kwegereza abantu serivisi zo gutanga amaraso bakayatangira aho baherereye bameze nk'abari kuri rimwe mu mashami yo gutanga amaraso y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima yo gutanga amaraso. Igikorwa nk'iki buriya mu by'ukuri icyo kiba kigamije ntabwo ari ugutangiza igikorwa nyirizina gusa, ahubwo ni no gutuma n'abantu bamenya ko icyo gikorwa gihari. Kandi by'umwihariko twabatumiye namwe tubashimira ko mwabashije kwitabira mukaza, ndetse tunabasaba yuko ubutumwa mubudusakariza mukabugeza kure abatabashije kugera hano nabo bakabikurikirana nk'abari bahibereye. Umuryango wa Afrika ufite inshingano mu gutanga amaraso wagenesha ishami rishinzwe gutanga amaraso icyemezo cy'ubuziranenge bw'amaraso. Dr. Muyombo Thomas arakomeza. Kuba rero ari certifika twongeye guhabwa izagenda muri na myaka ine iri imbere ni kigaragaza yuko ibyo twabashije kubona muri 2018 twagerageje kubisigasira ndetse tukarushaho. Ikindi wenda twanabamenyesha nuko mu minsi ya vuba hari uburyo bushyashya bwo gupima noneho burenze kubwo twari tunafite buzatangira gukoreshwa mu minsi ya vuba. Ngira ngo mwigeze kumva ibijyanye no gukora imiti ikurwa mu maraso, hari gahunda yo kugirana imikoranire n'ibigo mpuzamahanga bikora imiti ikurwa mu maraso kugira ngo n'iyo miti ibashe kuboneka ku bwinshi mu gihugu. So hari ingamba nyinshi zigamije gutuma atari n'ubuziranenge gusa ahubwo tunatera n'indi ntambwe yo kuba ikigo cy'icyitegererezo ku isi atari no muri Afurika gusa. Kuva mu mwaka 2022 mu mibare iheruka y'abitabiriye gutanga amaraso abarenga 50,000 batanze amaraso aho yabashije guhaza ubusabe bw'ibitaro ku kigero cya 99% mu gihe cy'umwaka wose. U Rwanda rubaye igihugu cya gatatu kiyunze ku bihugu bya Tanzania na Namibia kugira icyemezo cy'ubuziranenge bw'amaraso muri Afurika. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali.